Alice ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Kidage ku izina Alice, aho risobanura ukomoka mu muryango ukomeye kandi w'abakire. Alice aba ari umukobwa ushabutse cyane kandi uzi kwambara neza no kwiyitaho, ariko ukaba usanga ari umuntu ushobora kwiyemera kuko adaha kenshi umwanya ibitekerezo by'abandi. Ibyo we yifuza gukora kandi ashaka kugeraho nibyo aho umwanya mbere y'ibindi byose, abandi bose bakaza nyuma. Muri kamere ye, Alice agira uburyo yumva arusha abantu ibintu byinshi cyane, akaba ariyo mpamvu ashobora nko kuvuga abwira abandi ko yambaye neza kubarenza, cyangwa se ko ari umukobwa mwiza kubarenza. Ibyo ngibyo byose ariko Alice nubwo abikora akaba agira umutima mwiza, ku buryo mu gihe cyose waba ufite ikibazo ashobora kugufasha kandi akakwitaho atitaye yuko aba yakwiyemeyeho cyangwa se yakubwiye ibintu byo kukwereka yuko ari urenze. Alice akunze kuba ashabutse cyane kandi akamenyera ahantu ageze vuba, ku buryo nubwo abantu baba ari abakire cyangwa se ari abakene cyane, kubana nabo kuri Alice ari ibintu byoroshye cyane. Uyu mukobwa yigirira icyizere cyane kandi akaba azi kuvugira mu ruhame, akaba ari byo bikunze kubona abantu bose bamukunda kandi bakamwubaha. Ni umukobwa ukunda gushimwa cyane, aba yumva yuko ikintu cyose yakoze yagishimirwa cyangwa abantu bakamubwira yuko bagikunze. Agira amatsiko cyane, ibyo ngibyo bigatuma abasha kwigana abandi ndetse no gusesengura ikintu cyose yumvise. Ntabwo ushobora kumucabiranya kuko aba azi neza ibintu arimo kumva ndetse n'ibintu byose arimo kubona. Alice aba ari umuhanga, uzi gukemura ibibazo, ariko rimwe na rimwe akaba arangwa no kugira akavuyo. Akaba ariyo mpamvu rero mu bintu byose agiye gukora aba asabwa kwicara gatoya maze akabitekerezaho ubundi akabasha kubitangira. Mu bijyanye n'urukundo, Alice aba ashaka umuntu abandi bantu bazi kandi bavugaho cyane, aho ashobora kuba yagukunda ariko yakumva nta muntu ukuzi, akumva ibyo ngibyo bimuciye intege cyane. Yifuza umuhungu mwiza kandi ugira isuku, umuhungu ugaragara neza cyane kandi nyine uzwi mu gace batuyemo, muri karitsiye batuyemo cyangwa se ku ishuri. Iyo mwamaze gukundana, Alice agukunda uko abashije kose, gusa ariko ntabwo akunda amategeko mu rukundo rwanyu. Bityo rero ikintu cyose wifuza biba byiza iyo ugerageje kukimuganiriza waciye bugufi, kugira ngo ataza kuza kubyumva nabi. Akazi gatandukanye Alice aba yumva yakora, uzasanga ari wa muntu ukunda gukora imyuga cyangwa se akazi gatuma ajya ahagaragara, akaboneka cyangwa se agahura n'abantu benshi. Ahangaha rero tukaba twavuga nk'ubucuruzi, itangazamakuru, kumurika imideri hamwe no kuba umushyushyarugamba. Bitewe n'ukuntu aba ashabutse, inshingano ze azigeraho cyane kuko Alice ntabwo ari umuntu w'umunebwe.